30. Gutora abari mu nzego z'ishyaka Green Party ku rwego rw'umurenge ngo ni ikibatsi gikomeye kigiye gutuma ishyaka rikomeza gushinga imizi, nk'uko bishimangirwa na bamwe mu barwanashyaka banatorewe kuba mu nzego z'ubuyobozi mu mirenge ya Cyanika na Rugarama ho mu karere ka Burera. Mu murenge ishyaka abantu benshi ntabwo bari barizi, nta nubwo bari bazi ibyiza byaryo, ariko nk'ikintu tugiye gukora, tugiye kwegera abandi baturage tubabwire ibyiza by'ishyaka nabo bariyoboke. Imigabo n'imigambi ni ukushishikariza abagore b'iwacu. Ndababwira ibyo twize, ni uko tutajaje turafata za pampa ngo tupfe gushyiraho, uko kubifata tukabitwika ni byinshi. Bizatworohera, tuzagenda tubashishikariza, tubabwire n'ibyiza byabyo. Muri rusange, abarwanashyaka bashya ndetse n'abasanzwe bo mu mirenge ya Rugarama na Cyanika, nyuma yo kwitorera ababahagarariye ku rwego rw'umurenge, Senateri Dr Frank Habineza, umuyobozi w'ishyaka, avuga ko iyo ari imbarutso ikomeye yo kuzagera no ku rwego rw'umudugudu, aboneraho no gusaba abatowe kuba urumuri rwiza. Nubwo dufunguye ku mugaragaro gahunda yo gutangiza inzego z'ishyaka ku rwego rw'umurenge, twita mu karere ka Burera, umurenge wa Cyanika, aho twahuje imirenge ibiri, uwa Cyanika n'uwa Rugarama, tukaba twatangiye guhugura abarwanashyaka mu bintu bitandukanye, ariko nanone bakaba bari no gutora abayobozi bazahagararira ishyaka ku rwego rw'umurenge muri iyo mirenge ibiri nari nsobanuye, ari abayobozi b'ishyaka, inzego rwego rw'ishyaka, urwego rw'abagore n'urwego rw'urubyiruko, rw'amakomite atatu akaba arimo gutorwa. Buri komite igizwe n'abantu 11, ni ukuvuga baratorwa abayobozi 33 buri murenge. Ubutumwa nyamukuru ni uko ibikorwa by'ishyaka bagomba kubigeza ku rwego rw'umurenge ndetse n'aho batuye mu midugudu yabo, bakitwara neza, bagashimangira politiki y'amahoro, bakora politiki yo kurengera ibidukikije aho bari, nabo bakaba bagira uruhare mu kurengera ibidukikije aho batuye. Ariko ntabwo ari byonyine, gahunda z'ishyaka ni nyinshi cyane, ariko ubu ni bwo butumwa nyamukuru kugira ngo babe intangarugero aho batuye, kandi bakore, bitabire n'ibikorwa bya leta. Gutora abari mu nzego z'ishyaka Green Party ku rwego rw'imirenge ngo bizakomereza no mu tundi turere two mu ntara y'Amajyaruguru, mu rwego rwo kurushaho kwagura ishyaka no kumenyekanisha amahame yaryo. Kurengera ibidukikije oye! Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Burera mu majyaruguru y'u Rwanda.